umwere mwaga rwanda akambwira nawe ukagira ngo nigihe amuhemukiye ntashaka ko nuko tunavugana ndamuhamagara rimwe na rimwe akambupa umugore we yaramburutse inzu yanjye ubu iri muri cyamunara ya banki popilere kuko uba yabona amafaranga ntahafana nawe mwigeze yishyura intoki hateretsemo ko yatanze ruswa kuko umuntu w'umufungwa ubwo atangiye kukubwira ngo ngo ntube kumwiruka kuko n'ubundi ngo azafungurwa ngo nibyo arimo atere nyuma yaho agahita afungurwa ntange nawe na muregare niba nzobjyanjye n'ibyo navuze byose twireguye tumuregare nta kintu kimubaha agaciro ngo ntarengenzi ubihari mfite ibimenyetso bigaragara mfite ibimenyetso bya sheke itazigamiye uriya muganga arashobora no kuba yaraturutse kuko aba afite gahunda yo guturuka akagenda ndagusubije kandi ndagushimiye ukurikiye ukwezi TV uri mu rwanda hirya no hino cyangwa se ukurikiye ukwezi uti mu mahanga mu bihugu bitandukanye uyu munsi turi kumwe n'umuntu uvuga ko yahuye n'akarengane yarenganyijwe yatekeye umutwe nk'uko aza kubitubwira kandi uteke umutwe mutwe n'umuntu yabonaga wiyubashye aho nawe umunyemari inkuru yamubayeho ishobora kuba yarabaye kuri wowe cyangwa se kuyimenya bigatuma n'abuzitwari ntibizakubiyeho ariko kandi n'inzego zibishinzwe shobora kumva ikibazo cy'uyu mugabo zikaba zamufasha kugira ngo asubizwe ibye nk'uko igihugu kiba cyarakanguriye abantu kwishakamo ibisubizo kw'u rwanda kugira ngo bashake ubushobozi ariko hakaba noneho barusohorera mu nduro bashobora kuba babyigamiza reka tubuhu umwanya uratangire twibwira undi atubwire akagawahuye nako rero murakoze yitwa habimana kizito ndubatse ifite umugore n'abana batanu narashyize inzu yanjye ku isoko iri i nyamata ku itariki makumyabiri na rimwe haza kuza umugabo witwa Jean jansoni n'umudamu we witwa mureka tutetepasikaziya twumvikana amafaranga miliyoni cumi n'enye miliyoni cumi n'enye yambwira yuko ari umuntu ucuruza afite kampani ikora kawunga aranahajyana arahanyereka umurenge wa gahengeri mu karere ka rwamagana aramugati rero ndashaka kugura inzu yawe ariko uramfasha nzakwishyure mu byiciro bibiri ati “ ndashaka kuzamura bizinesi yanjye kuko nayangira aho mbona ko twashaka kuzamura bizinesi ye mbona makamira apakira za kawunga ibigura afite uruganda rufatika aramugati twese dushaka guheya imiryango yacu uramfasha nkwishyure muri taranshi ebyiri nawe ubuke mu tubazi twawe wenda unashakisha n'indi nzu izasimbure yawe kuko mbana umuntu uvuga ibintu ke mwabona twezi byatugirira akamaro nibwo ku itariki makumyabiri na kabiri yaje dukorana amasezerano ku itariki makumyabiri n'ebyiri z'ukwezi kwa cumi na kumwe umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe dukore amasezerano imbere mbere ya noteri amasheke ebyiri sheke imwe ya miliyoni eshatu yanditse ku mazina yanjye n'indi sheke ya miliyoni cumi n'imwe yanditse ku mugore we sheke ya mbere na mwe ku itariki mirongo itatu z'ukwezi kwa cumi na kumwe yari kumufasha gusubiza abana mu mashuri kuko umufite abana bagomba kujya mu ishuri indi sheke ya mirongo inani na cumi n'imwe ukatwa ku itariki mirongo itatu z'ukwa gatatu namaze gutekereza icyo amafaranga yakoresha ariko amafaranga ntabwo ari icyo akora kuko nayo ifite gahunda nyinshi z'icyo nayakoresha ubwo tumaze gukora mu masezerano duhita dutega umutego atironda agira ngo mumpfashe kuko mbahaye sheke kuko nabona agasheke ari amafaranga duhaye turagira ngo muntu amfashe dutize n'icyangombwa gisubireho andi mafaranga nzamenye bizinesi yanjye nawe ubu nawe bizabigiramo umugisha nta kibazo tubona sheka duhaye dukome kora amafaranga duhaye twavuga tuti nta kibazo uri kutse ko n'umuntu yagoye na sheke ubuze uko ko yagoye sheke ufite amafaranga aba afite ikibazo cy'uko ashobora no gufungwa uko nzi ko sheke itazigamiye nzi ko ihanirwa turabyemera tumutize tumuhe icyangombwa cy'ubutaka jyana muri banki ariko ku itariki makumyabiri n'ebyiri ku itariki makumyabiri n'esheshatu bamuha amafaranga miliyoni icumi ku cyanya cyangwa ngaya cy'inzu twaguze nayo ndindira ko yari atariki mirongo itatu igira ngo ajya korotire y'amafaranga yamuhaye ya sheke ya miliyoni eshatu yari atariki igeze kuri mirongo itatu z'ukwa cumi na kumwe ngezeyo hano ruguru kuri koje banki yo mu mujyi i kigali bambaye ko amafaranga ntayo ariho kuko yari ariho miliyoni eshatu yayavanyeho mu minsi ishize konti ya rayivisi imanagira amuhamagara sinzi ibyo bavuganye asohoka mbwira ngo kizito ngo utegereza ngo wihangane ngo umuntu wagira ibibazo ngo byinshi ngo wihangane ngo nta mafaranga ngo ari bongo ariko ngo ngo duwutegereje iminsi nk'ibiri atari kuze kumuhamagara nawe muvugane nahise nsohoka nzidamuhamagara nawe sehita icyo wampaye yo kurutira amafaranga ko nta mafaranga nsanze kuri banki hati amafaranga ati ati minsi atu ati amafaranga ndi wanyashyizeho minsi ati yarageze ndagenda mpamagara njyayo nsanga amafaranga ariho ati nkihangana iminsi ibiri nayo ndayihangana arambwira ati nk'umugabo mugenzi wanjye ati nfubuze z’ibibazo urabizi ati nkihanganira ndamwihangane iminsi ibiri iciyemo nabwo nsigaye nsanga amafaranga ariho ntangira kugira ikibazo neza nzaba mukanya kuri kuje banke aho ngaho banka ku kashe Izi kibazo ubona nagiye bwa mbere kuri buranshe barabwira bati ntabwo twe twagutera kashe ntibutegeje ndetse nzamuka njya ku cyicaro gikuru cyabo cya kujibanke ndeba batekereza kunu hari amafaranga ashaga y'abana bajya ku ishuri abadamu babahari bangiye imibu banahamagara barafunguje konti karongi iwabo barabwira ati ntacyo mwayimuterera banireho kashe nkitwara kuri rib nagiye kuri rib kacyiru batekereza barambwira uko nandika mbisobanura ndandika barambwira tubwo ngo tugiye kumukurikirana haciye iminsi nk'irindwi twari ahuye ntibyakanda ukambwira ati ejo mu gitondo nsakureze amafaranga yawe nyuma y'iminsi nk'irindwi numva ngo yarafashwe yafungiwe kimironko kimironko ngo arafunzwe niyo senjyayo kumenya nimba kuko ari byo nagiyeyo nitwabunanye kubambwiye ko afunzwe amazi aza funge uki badafungiye ibintu ibintu by'amasheke ni ko batubwiye ngo ndetse nzaga ngaruka kurira ibya nyarugenge ndetse ntibatekereze abantu tubwira ati ndetse kimironko tugwa dosiye twari twamaze gukora dosiye twayoreje i nyarugenge ku rukiko rw'ibanze rwa nyarugenge ndetse n'ibyuka mu gitondo njya ku rukiko rwa nyarugenge kureba dosiye yanjye nsanga umushinjacyaha harambwira ati n'ubundi dosiye ndetse nta kibazo guhita tuyitransfer ikajya igasaba kuko nagira ngo bahuze urubanza rw'iwe abo bamurega nanjye bahuze n'iyange dosiye bari bari inyureza makumyabiri na gatanu z'ukwezi kwa mbere uyu mwaka wa bibiri na makumyabiri na kabiri dosiye iragenda barambwira uko bayitransfer igasaba aho azaburanira ku itariki umunani z'ukwezi kwa kabiri yaje kuburana ikintu wese ambwira bwa mbere ambwira ngo kizito ngo nawe ngo use ngo nawe waje nawe wa naje atekwa bagomba kuba uretse atiwe uko bibazo ugiye birakomeye ati kandi ubivuze byatuma batandekura kandi nti leta ko nzataha nkashakira amafaranga yanyu nawe ikirego ndumva nta ikirego ntacyabisubizeho ko ibyo wambwiye byose warambeshye ngo ntacyo ngo ariko ngo ngo n'ubundi ngo nzataha nawe na mbere ntabwo ari byo gutanga ubuzima bwo gutanga nyine ubutabera nibwo ni bwo bufite izo nshingano zo gukora cyangwa gufunga urubanza rwaragize umucamanza ararusubika avuga ngo dusenye ngo ntabwo iragira ngo arwimura ku itariki ikurikiyo ku itariki cumi n'umunani z'ukwa kabiri ku itariki cumi n'umunani nabwo ku itariki cumi n'umunani nibwo twaburanye turaburana bamwanya umushinjacyaha avuga nanjye tuvuga ibyacu byose abantu bose bari muri saa tiri umuntu yarenga nyirangiza ati ariko ku itariki tubura uko urubanza zarusoma ku itariki cumi n'umunani z'ukwa gatatu cumi n'umunani z'ukwa gatatu urubanza bararusomye ntangaza nuko ku ngingo yanjye umushinjacyaha umuperezida uraukiko ko ngo akantu gato yavuze ngo nta kimenyetso na kimwe ngo kiri muri dosiye ya habimana kizito ati hiyama inshuti jose ntabwo magomba kudafungurwa habi habi akatuye igifungo cy'umwaka umwe usubitswe agomba guhita afungurwa nta yandi mananiza ni ko byagenze muri gerefe kubaza ko bizagenda ashaka kujurira gerefe nayo mbwirati ntabwo wajurira ku rubanza rutaciwe hatabwe tariki mirongo itatu n'izirambitse mirongo itatu nishira uzaze ngo utereka uzaze usohoze imyanzuro y'urubanza uko rwarangiye hanyuma ngo utere kashe ngo utere kashe mpuruza kuri izo kopiyu z'urubanza uyijyane kujurira minsi mirongo itatu yararangiye ngezeyo ntabwo ntera imyanzuro bayisohora barayimpa barambwaye ngo ariko ntabwo twagutera kashe maze kuyishyura ntabwo twagutera kashe ngo yuko ujurira twakorewe n'umugabo yari yari yajuriye ati ntabwo wajurira niba ntibese ubwo ubwo biragenda biti ati ikintu ugomba gukora ubu ngubu n'ukongera ugatangira wundi bushyashya niba se ubu ngubu amagambo anatanze bibaye mpfa gusa mugore nta bindi twakora nta bindi njya kure umushinjacyaha witwa angelique anjelike n'abafite dosiye ariko urubanza rwacukwaga n'umugabo witwa hategeka imana zozime niba wari uciye noneho ibyo byose wabikoraga njye kure mushinjacyaha nahasira igihe kirekire kibaranzwe uko tubonana nyuma tuje kubona na rambwe ngo ntabwo ngo siwe ngo duha ngo nambwe ese nkwanzure rero ni urubanza kureba bandenganyije ntagire icyo baruvugaho kandi ibimenyetso byose bihari ibimenyetso byose byo basibaga birahari ni sheke tutazigamiye umusazani we ubugure kane waraburanye nawe urabizi cyo heza mbwira ngo ntabwo duteka ko jura urubanza nka urubanza rwose ngo singome ko turujurira ruba mpita nsubira i nyamirambo aho natanze naho wakoze taransiferi ndabona ntese kode kuri kigo rw'ikasabo bandeganyije ntibw'iki mwafasha niki barambwira ati ntakire twakora twamaze kohereza dosiye baramaze kugenda baramaze kuba iyawe atuwe nibo bagomba kugufasha uko byagenda kose ubu rero nawe nta kindi nakora ntugira ngo ntange ikirego mu rukiko rwa kicukiro rw'ibanze nunde yo kwenda bo hari icyo bagira rwambira uko ngo nzajya yo kwitaba kwitabayo ku itariki eshanu z'ukwa cyenda ngo mu rubanza rw’integura rubanza ura ikibazo cyane nawe ugihagaze mu kwa cyenda mu mpera z'umwaka hanyuma saba mugabane ubu ngubu mugabane umufunguye ubu ngubu wibereye muri bizinesi ze ubu bari mu birungo by'umuceri ariko ibintu byose uruganda rwaramaze kurugurisha iyo ngo arayo uruganda yarugurishije mu kwezi gushize n'ubusobanuro ko yarugurishije ubu ubungubu afite afite nuza afite ibintu by'imiceri nibyo arimo ariko nabyo yabyanditse kuri muri umuna wiwe nk'uwo ari wabi karongi ariko n'ikigega yarahaza ndabona ngo niba se haba inshuti kuko wambaye ukanyishyura hati nshaka ko unambya se nshaka ko unhesha umutwe ndimo nshaka amafaranga yunze yaguha ni iryo jambo mbwira umwere mwihahaga rero ndakambwira nawe ukagira ngo njyewe mpuhemukiye ntashaka ko nuko tunavugana ndamuhamagara rimwe na rimwe akambupa umugore we yaramburutse inzu yawe si ya nzu yawe inzu yanjye ubu iri muri cyamunara ya banki popilere iyo amafaranga mafaranga yasabye iyo aya yasabye kuko kuba yabona amafaranga ntaya faranga na yo yishyura ubu nkaba nsaba ko mwihangura ubuvugizi ku nzego zose zireba minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu haba aribu haba nyakubahwa perezida wa repubulika bakandurira mu rwanda ngo ntarengwa ko ikintu watubwiye kuri sheke itazigamiye kugera mu kwezi kwa kabiri uri gifite ya sheke ya miliyoni eshatu sheke ya miliyoni cumi n'imwe iyo ko yari kuyibikuza mu kwa gatatu yego iyo waje kujya kuri banki icyo gihe nabona nagiye wasanga nta kintu kiriho iyo wigeza witezaayiteje mm -hmm. zose ndazifite iyo mm. wateetseyo wigeze bundi ubundi wenda kuri kuri ribo nawo mm. twarijyanye cyangwa ubwo niyo wifashishije ujana kurega kicukiroeyazifashisije kuko irambe yaritaagaciro ko sheee ntisaza mm. awe ko ose nta ntakibazo ariko iyo mm. nayo madamu yagiye kwiregesha nawe

ikurikirana n'abantu ibyaha ikabahamagaza hari igikorwa iyo umuntu ahamagaje insheshatu n'iyitawe bababwira yuko igisigaye ari icyo abo bisigaye biri mu maboko yabo bazi tuge uko dutegereza ubu nyine turategereje ntabwo tuzi uko bizagenda iyo ni ribu ya hehe ku iyo sheke ya kabiri niyo ni iya nyarugenge kuko zose ni zimwe hanyuma ahantu wenda uretse mu nkiko ahandi hantu wenda nawe warageje ikibazo cyawe izi ni inzego wenda ukareba ko aricyo bagufasha n'iziyo hari aho nagiye gutanga ikibazo cyange ni kuri radiyo disi televiziyo disi nibo bamufashije nibo babashije kuwunyumva ukumva ikibazo cyange bavuga bati reka tuwukoreze ubuvugizi turebe aricyo byatanze ntacyo biratanga ko nta hakewe iratanga hanyuma dusubiye inyuma hari icyo wambwiye yuko ngo mu rukiko bakubwiye ko hari ibimenyetso udafite ibyo bakubwiye udafite bene bakubwira bati ntabwo byuzuye wagenda ukabishaka ntibiyeye urebe njyewe nanakiretse yuko impamvu uramuca yanze guca urubanza rwange nkana ubonako atabona inzu yafunguriramo uriya haba eshatu i kuko impamvu mbikeka ko nuko sheke zitazigamiye nari nzifite zihari zigaragara ko ziteje kashe zose kandi icyo ni icyaha umuntu ahanirwa ikindi kandi nabonaga byatumye ataba yatinya kumurekura kubivugaho ni uko yavuga ati uriya muntu yaranyangajwe umutungo wiwe atanga sheke itazigame noneho yabona ibyo byaha byose byamuhurira akavuga ati murekuye byawe ibibazo nibugeni nabonaga yirengeza avuga ko nta bimenyetso biragira muri magambo uburyo yarekwemo hari icyo keretsemo ikintu kibigisha inyuma nukeretsemo ko yatanzirizwa kuko umuntu w'umufungwa ubwo atangiye kukubwira ngo ngo nteko mwiruka kuko n'ubundi ngo azafungurwa ngo nibyo arimo atere ta nyuma yaho agahita afungurwa nange nawe na murega niba nzobjyange n'ibyo navuze byose twireguye tumurega nta kintu kiri mu mabagaciro ngo ntayimenyetso bihari mfite ibimenyetso bigaragara mfite ibimenyetso bya sheke itazigannye ziteye kashe za banki amasezerano yo kwa noti yatwagiranye mu masezerano hakubiye iki harimo ko akwishyuye kuri sheke cyangwa wenda yakuteretseho imitwe wandika yuko akwishyuye cashi aya twanyuzeho ko azanyishyura mu giciro bibiri nk'uko sheke aziduhaye amasezerano ari porovizwari azishyurwa mu byiciro bibiri igiciro cya mbere kizanyishyurwa cya sheke eshatu azanyishyura kuri mirongo itatu z'ukwezi kwa cumi na kumwe umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe indi sheke akazayishyura ku itariki mirongo itatu kwa gatatu mu mwaka wa bibiri na makumyabiri na kabiri niko byanditse ukurikije ibyo umaze guhomba wambwiye uti gutekereza kugurisha inzu hanagira ngo ndishyurire abana ishuri bajye kwiga hari n'ibindi bintu wenda umuntu aba ateganya gukoresha amafaranga ibyo bintu byaguhombeje ibintu bingana iki igihumbi cya mbere nagize n'icy'abana nange bicaye mu rugo bagombye kuba bari ku ishuri bafite abana babiri b'imanga bakurangiza gatandatu fite umwana w'umukobwa agomba kurangiza uwa gatandatu segonderi bafite abana babiri bagomba kwiga kaminuza abo bose baricaye cyane cyane igihumbi cya mbere nticyatumye ushaka kugurisha iyo nzu abo bana bose kujya ku ishuri byaranze mubona akorera akayego ikindi naho mbyemo se si ikiraro cyo kwirukanka mu mpamvu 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 mubutabera mbwenda mpamvu abantu nguriza tike ni byinshi no kuri nabi no kuri utekereza byinshi bibaza uko ejo bizagenda ubu ngubu umuryango wawe ubayeho gute umuryango wawe ngeni urabwira nyine tubayeho nyine nawe ariko nyine turiho kubera imana ariko ntabwo twishimye ntabwo tunezerewe ubu ashira akanya bayo kamagara ngo ntabwo uratangira gutangira gutegereza kuza kutwishyura nkahagaritse banki ko mwishyuza mugihe guha amafaranga uriya muntu uko mutiza wumva ngo nibange zimusinyire cyangwa mubaze kunywera ngo cyangwa mubaze ari intizane ubu ni nibwo mubona ko nkenewe kuza gutanya kumbaza ko ngomba kwishyura deni ntafashe ngo niko baramutije naho mutije ndabyemera pe twaranaguze ariko nawe ngomba kumuha amafaranga niba namwe munambajije tukamusinyira amafaranga nanjye niba nibampare nkababwira ikibazo ni niba kimeze intama utije reko ntabwo mukumuha amafaranga nibura ni ukuvuga ko banki yawe itwaye icyangombwa cy'ubutaka cyanditse mu mazina yawe n'umugore wawe ariko nta hantu ugiye gusinyira banki yuko umutisha icyangombwa oya ntuhamusinyira ko tumutisha icyangombwa ariko kumuha amafaranga ntabwo tukibigeze babitumenyesha twemye nyuma kuba yamuhaye nabwo bambwira ati umukozi wakoraga nabwo ati n'ibanga ntabwo ubundi tuba twemeye kubwira umuntu ko yata ahari amafaranga hanyuma uri wenda nk'ubu uvuga ngo wowe n'umugore wawe kuko numvise ko sheke imwe yanditse kuri wowe indi yanditse ku mugore wawe mu gukurikirana wenda kugira ngo n'ibintu bibashe gukurikiranwa n'umuntu ubisobanukirwa uzi amategeko hari ubwo wenda uba ufite umu avoka ugufasha kuba nta mwavoka mfite ko nagiye no muri ba maje na bo baraniragirana bakajyambira ngo ubu ni mu cyiciro cya kabiri nta kintu bamufasha ubu ngubu urabona ni ishoboye ntihembe ku icyo nabwo uricyo ngenda nkange ntabwo naba ari amafaranga yo gutunga umuryango ubi ngubu nkubu naba amafaranga yo kwishyura umwavoka ubona wenda hagize umwavoka ugufasha bifite icyo byakwisumburaho ku bibazo byawe wemerewe n'umunyamategeko wiyumvasha akayihutisha na dosiye nkubwo urumva bambwiye ko ngo nzajya mu rubanza ku itariki eshanu z'ukwa cyenda uriya mugabo ashobora no kuba yaraturutse kuko aba afite gahunda ko ashobora no guturuka akagenda urabona iyo gahunda yabaye imbere n'ikigo yenda guturuka hari umuhungu wabihumbi witwa Harimana joseph nyine wa namuje nawe ureba nk'umukomisiyoneri ntumbwire ko bakorana ariko mbese ushizeho bwa bati uriya mugabo yashatse ibyangombwa ari gushakabiza tuzakurikirane yafashe abantu kugenda nk'uko n'imitungo arimo arayandika ku bavandimwe biwe So icyo wasaba inzego z'ubutabera zitandukanye zidukurikiye ni iki icyo nasaba inzego z'ubutabera ni uko zamurikirana ya dosiye zikanca urubanza vuba bagafatira imitungo yiwe bayekazaniriza cya munara inzu ari uko uriya muganga aya mafaranga yangishyuye kandi ubutabera bwabishobora inzego leta y'u rwanda zabishobora zikamvugana zikamfasha nta babyeyi bafite imiryango yakamfashije yagiye muri jenoside yakorewe abatutsi ubu ni byo uhagarariye umuryango wanjye ntitwebwe twenye imiryango wenda niba wumva urenda natufate uko bashaka urenda nuko turi ba nyakamwe ariko wenda ibitangazamakuru wenda bizadufasha n'ubuyobozi bwa leta bizadufasha birangira mu mahoro umuyobozi ubifite mu nshingano ufite ububasha bwo kuba ikibazo cyawe cyakemuka ubu noneho dukurikiye ni iki n'ubuhe butumwa wamuha umuyobozi udukurikiye igihe umuntu wumva wamfashe ikibazo cyangwa akacyumva numva ari umuyobozi w'igihugu cyacu perezida wa repubulika numva umumva ari we ikibazo kuko n'ubwo butabera narabwiyamba ajenda si bwose muri ngura umucamanza ateka imana zozime zime niba ngura umushinjacyaha ubwo baba bagomba kuba baranandengamiye ibyo byose bigomba kuba byanarangiye ariko aribo banandenganyije nanajyeho ukajya mbonaba batanyitayeho banahekere kubaka urenda niba wenda wafasha kuko niba bagombaga kubandengamira mbere na mbere uramutse niba murekura atabanje kunyishyura niba namurekura atabanje kuvuga igihe azanananyishyurira ko bavuga ngo ni ibimenyetso bihari kandi ibimenyetso bihari ba nimiko tuburana ibimenyetso bigaragara sheki zaragaragara umukuru w'igihugu cyabasaba ni cyane icyo nawe asaba perezida wa repubulika ni ukuwufasha abana nange bagasubira mu ishuri anaringanurwa umutungo wanjye ntutezwe cyamunara cyangwa se akati ka eshatu y'ijorosone kunishyurawe n'umugore muri kate pasikaziya ndumva nk'abadukurikiye mu nzego zitandukanye hari inzego nka ribu ribu n'ubwo yakoze dusigasiriza ubushinjacyaha birashoboka ko hashobora gukorwa iperereza perezida ryimbitse cyane ko nyuma haje indi ko itazigamiyeho inzego nk'ubushinjacyaha bukurikirana ibya rubanda bukora mu nyungu za rubanda ndetse n'inzego z'ubutabera zose minisitiri w'ubutabera n'abandi ba tekinisiye bamufasha kugira ngo imirimo y'ubutabera igende neza ndetse n'undi muyobozi wese mu nzego zitandukanye umuvunyi taransiparensi niba ko mvakoshobora gufasha kizito kugira ngo abashe kubona umutungo yaruhiye ndabashimiye kuba bakurikiye ikiganza ariko nkabashimira by'umwihariko igihe twazumva ko ku kizito hari icyo ikibazo cye cyakozweho hari intambwe yatewe kugira ngo abe yarenganurwa reka rero reka isi kuba wabashije no gusobanura iki kibazo hari benshi banyura muri sitasiyo nk'iyo bikabacanwa no kwisobanurira bikaba byagorana ariko kandi nanakwihanganisha. dutegereze icyo bizatanga nzishima ubutaha ntituba turi kuganira nk'ahangaha uri kuduha umwembe uko wenda byakemutse babashe kwishyurwa nawe ubutaha murakoze cyane abantu bashimye umwanya nk'uyu nguyu mu mpaye bashimye cyane umwana wo mu rwose akazi mukora ijya ikabera umugisha kandi bari kuramba igihe kirekire barakoze mu gushaka kumenya icyuya haba inshuti jean soni abivugaho twavuganye ku murongo wa telefone atubwira yuko tuza kongera kumuhamagara ariko nyuma yaho telefone ye yongeye kuba ku murongo ukundi iki ni ikiganiro twagiranye mwerewe neza biro neza biba ni itwa tayo hondo umunyamakuru ndabona handitseho mani ra kiza tayo yego nkurera ukwezi pezi nka makuru amakuru ni meza ntari ngunda rindi gukora iyo umuntu witwa kizito akavuga ko mwamwambuye ariko mu mahamwe yacu nkurwabe itangazamakuru biba ari byiza kuvugisha n'uruhande rw'uvugwa kugira ngo inkurebe ari impande zombi M, kouza kouza mèj. Jousa mòj. Kouza mèj ditou an, do? Kè. Kouza mèj ditou an, do?